Namuntu narasa cyangwa n'icumuntu ko nta n'urumugi nanwa cyangwa n'itabi. Nere ne nakwamba ntanusatsi natunga. Nubwo ngo weje mfite nani bigohe byinshi mfite. Iso nk'igiro ntabyo ntunze. Yemwe n'utwo munsi kitambitse mu ijosi si nk'agatunze. Umwana mwiza pe. Njya mbona nyine uri umuntu w'umugabo. Oya ndakuruhura. Yego. Njya mbona umuntu w'umugabo hano hanze abantu nyine bakuvuga ngo inyanga mugabo. Yee nubwo nabe imbwa ariko ntabo naba nkifite imisatsi. Ubu muzi ko zirambwa ndemberaga zibarusha n'ubugabo. Umwana akina n'imbyiro ntakina n'amapya ya se. Yanashoboka kuko reka mubyice. Mbimenye ndimana imbyiro. Ukundi kukubona. Aho sigo sanazo. Nukushi sigo sanazo rwose. Turebera. Hari n'ibindi nyo. Icyo kwise. Hele mon parankuye. Washobora gusaka ibisazi. Nabishobora nyine. Wamenya gutandukanya itabi n'urumuti. Nabikore nyine. Ibyo sindi kuvuga. Nawe uri. Iki ushize kuvuga ngo ndimbe. Nige, ushize kunyita imbwa. Ari mvu ndi kuvuga ingera gutabara da. Uresha ni ngondo y'umura. Shoka bale. Ni kimbabaje ndakamenye. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Yes, susuko dufite gondo yo kuzuza miliyoni y'aba subscribers. Mazara. Mu gihe cy'icyumwe. Isuka mu muri kuneza twaduca. Twist. Yeah. Reka twikomereze gutya. Kimwe n'abantu barakaranaga ariko nta n'umwe ubaga warakandagiye mu ishuri ngo amenye ngo gucongereza n'ibi, ku gifaransa n'ibi. Muzo n'umuntu iyo yabaga ari gupfapfana ariko mfite udushuri. Ibikarani byose na kimwe, ijambo bazi ni za santi sana, ni za mwana, ni za senyi, ni desa, n'utwo tuntu gusa. Ubuzima burahinduka ku buryo wumva ko wakora everything you want. Buri kimwe ushaka. Narakwiyamye rero. Nge ndi kuganira nawe uzira uhora ntuvuga icyongereza. Ntabwo. Niba waracize ntari ngombwa kuza gukindati. Bwana nagize nca mbona kazi muri ministeri. Ministeri? Ishinzwe ibintu by'inyamaswa. Uzi ko ngeze ko nabyamamaza se? Ibintu by'inyamaswa. Rega sinumvaga se bari kunyita ngo ndi dogiteri nsabe. Ubwo mu dogiteri rero nubwo ndi kudogiteramo muri izi minsi. Uya nawe bisabaga kwiga ariko ku iryo zina ni ryo riri gusigasirwa rikanagenderwaho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Usuku ni bizamana neza ariko mwaka ko nzikwa mwa muzana tukanwa mesa. Cambo ravuga ngo uko duteranye. Zorebe gaturika mesa yo bani mugoro bayo bani njo. Bazabanwa karisti. Ariko twebwe ukwezi bamara bakatuzanira kantu kangana. Kerese singa funguri kanisa. Nibe nyina so dingana gutya. Fomura tu mubiri wa Yesu ubwanzu baho. Kugira gutinda turyo tungana gutya. Nimigati kamaduka nushaka uzugera mu wawe ugura umugati. Zane soda numara nawo. Ngo iki? Ndagira ngo rero mu bisingizo byacu tuze kwibuka yuko Yesu ari hatari. Miwes. Apologize. Ngoro mwa deferi ngeze kunjeru yama nkubita ku mugongo. Arambwira ngo uvu munyenga w'ima. Batangaye mutaka yo. Arambwira ngo Yombimenya Chagira natae Ari kufata Yesu Kare kibindanga Zangifatira Yesu Tukawana karamata Yombimenya Kimukaza
mutigeze muba mu buzima bwo kwicara gusa ngo ni umuyumbe ngo abanyamerika ngo bazoyuhereza ifaranga umuntu yaraye ishifti karakubita umutwe kugikuta acunze bene babandi bafite inani karacungana nuko atamukubita umutwe ngo awumene narangiza afata amafaranga yaruhiye muri uwo muruho nyagasani akugirire neza guhibiraka aguhe ibyo ushaka byose ibyiza nibi biri ko yabimwe uri nk'icyo kibushaka nk'icyumva kibi wifuza kubona iri nese singe n'umuhungu wangu usambanye ni wowe nge ndakumenyesha ko iri joro ryose ntasambanye ndakubwiza uko nenda gakubikora ariko ndi mutima kandi atari ko wabiretse ndabireka nzakobwa barenga batatu Brianne yarongoraga nubu ngubu hari n'undi umwenzi nubu ngubu bakirongorana anaho kazageza kukwiga nese yabyemera gute aze kwisebya aze kwisebya nka bera baze ngo imbere ya kamera akaza kwisebya ngo Brianne ni umugabo Brianne aratera ntaterwa Je dis mal à ma mère. Eba tureke giganira utazabo. Wajuvise man. Uwe kumunwe yanga kayiti. Busobanuro nyize no bose nakubumbisha ko ndimbwa. Umwana nkubwe yakifata akabwira umuntu w'umugabo ngo nge ndimbwa ubuse yitwaje. Wirenganye umwana ntagabeshye. Niba utari nguza ze wishyura deni ry'icyabiro ufite kuri boutique ya. Uzaje ukira n'ibyo z'umubiri wawe ntuzakine n'amabyasa. Ejo uzabona ngo kiri mu rugo. Sharif. Je witonda kazakwanduza ubuga ntambwe ibyari hene ndi byari mbwa Yakusobite se usa mwana none se mushitaye kwa mwana ushiti wanje wowe simba mako musuhuze birahoze umbaze mufuko wa Yakusoka daheruka kuza kugusura oh my god nza gukora iki kugira ngo akazi nakwishyuriye ugakore neza nirandu sika meza 6 ashize akazi kanyu taragakora kandi nakwishyuriye byararangiye ase cyubiza yanjye aya hayi gutegereza nzagakora gute kandi amafaranga ari kuramo ibikoresho hari amariye mu nzoga Allo, janvier oui Dweneza. Ni toi Antoinette ni yongira nkora kuri KSF. Umuntu wawe duhaye nimero yawe yatubwiye ko ari umukunzi wawe. Ati nkumvishe message ye mumaze kumbwira amazina ye. Yego. None waba ufite umukunzi? Yego. Yitwa nde? Oya ntacyo bayabyimba no kwiyabyi ntacyo yaba bizi neza naho amazina yari yaje. Ahubwo bambwiye. Eh ariko yansabye ko mbukubwira ruko nyine uvuze izina rye. Ngukure kuri radio urimbwire. Ubwo butumwa urabwihorera nta kibazo. Reshya ni ngondo y'umura. Shoka bale. Okay. Muri make ntari ndizi ndutubwira. Ntabwo ndivuga. Reka mfe kukumvisha ariko niba umvisha urambwira niba ariwe cyangwa atari we. Yego nta kibazo. Okay. Gashe na gusezanje ko nazigera nkwemukira kandi koko nokuri ndagukonda. Gusa n'ugusenga Imana ikadushyigikira twese kugira ngo tuzabane tubashe kurera uno mwana. Usanze ari we Janvier yaciyeho Apologize I'm kwa nukuri ibera risarije hanze muntu w'umubyeyi bireba ni badufata twa nk'inyamaswa badufata nk'inzoka Ele mon parangui akanyanga mu mutaranda kakoroba Inzoka niko twe badufata Ishavu na gahinda byari byose ku baturage bakorera mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari bari mu gutambuka bo bamufashe bamukubita kandi n'umuntu bamaze kumukubita n'ibintu bye babijyanye bahita bagenda ubwo rundi nawe
abanyina bazungu zayi barafasha umwe wari wambaye wa mudaso kuko abasivile bahita birukanga umudaso baramusigarana bahamagaye polisi nayo bamujyanye kwa muganga ubu nguko twe twaheze mu mirima tugahera mu bishimbo nuwo bakomerekeje umuzungu zayi ko ntubigenze baramanutse ahangaha twaduteretse harahepfo kazungu nabandi basevire njye mbone kazungu kazungu aranyirukankanya amaje kunyirukankana ngenda mucika maje kumucika yambukiranya afata uwitwa mutoni mutoni arangije amuku aramugundira mukubita ku cyuma mutoni afite igikomere gikomeye ameze nabi cyane bireba ni badufata twa nk'inyamaswa Kucha kumoko ibere mbese rinajya riri kuvirana njye byambabaje cyangwa se tugasora tugakora cooperative aho kugera ngo bica abantu amafaranga bw'imibereho nakora nagiye gusambana ariko nima bitabonetse mu ireke tuyizunguze Changwa said the area. Nimba mubona mu gihugu ari kintu tubahombyaho tucuruza ikumbasi yacu. Nureka tujye tubasorera dukore neza dusore. Wapi biriya bintu ntabwo byemewe umuntu aza yagondetse kugira ngo bamuhirike agende nyine n'amakabutura. Mba naje nagondetse dore ngiye mpemba ngere piriya. Ubwo rero bari abantu baza batwica ejo kuri shike. Bafashe mama atembe firi ya maguru yasubiye muri nyina. Apologize. I'm Baby, usa karabure kamwe nangahe? Bitanu niko serveri yambwiye. Yey! Serveri itwa ndubundi. Yitwa nyakse. Yaba enyangu. Kubita. Ahubwo bebe kuri munsi ufite isabukuru wangu niho imoko igo bibaye byiza biri muri aluminium ukayitahana hano nazo bafite hari rize mufite ra zashize ariko niyo yari isigaye serivisi ni nyinzi sisto ufite isabukuru igo byaba byiza iyo niyo ifite ahubwo Serveri mbese uri muremure yego se cyane pe nakubashyiraga nkuta nyangu se uri muremure cyane pe niyo nawe muremure sinasumbi fakturi ugiye kwishyura uzordi usi se se no tuzi dayina Deixa ninguém do Yumura. Toca, pai. Ele é limone para anqui. Tugarushe kugushima no kuguhimbaza kubwo tukundo kwawe muri no si yawe. Aba bantu bose ubahumugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bakubagenda imbere ubagenda imbere n'aba bakugenda inyuma ugenda ube ubahindukirira ubahindura n'aba amateka kandi nabo mu misi iri imbere nyaguhora kugoba n'abazaneza imbere nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ndagira ngo rero mu bisingizo byacu tuze kwibuka yuko Yesu ari hatari Apologize. I'm going to kunzi banje nuko baje bamfasha bakakora subscribe bakadrodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutaranda kakuru rats
nziza cyane. Crash, crash. Hey, limone parankuye. No.